ijambo ry'Imana nk'uko tubimenyereye kandi tubikunda. Uyu mwanya ni mwiza, umwanya dutega amatwi tukumva message y'Imana, kubera ko natwe tuba twavuga imbere yayo. Imana kandi itega amatwi ikatwumva, ibyo tuba twavuze byose iba yabibonye, kuko ni umubyeyi mwiza kandi ikanadusubiza. Ubwo rero reka natwe dutega amatwi icyo yaduhamagariye. Mbere yo kwinjira mu ijambo ry'Imana rero, reka tubanze dusenge. Mana, turagushima kuko uri mwiza, turagushima ko waturinze iminsi yose itambutse kugeza amagingo ya mwami, tukaba tugihumeka umwuka w'abazima, izina ryawe rishyirwa hejuru. Turagushima rero ko watuzanye mu nzu yawe Mana, tukaba twaje mu materaniro. Turagushima umwanya mwiza tugejejemo kumva ijambo ryawe, utubere umwanya w'umugisha, duce bugufi dutega amatwi mwami icyo utubwira kandi nitwumva twumvire. Urakoze rero mwami, bana natwe muri uyu mwanya, tugucire bugufi. Nange ngiye kuvuga ijambo ryawe rero ntaba ari njye, ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Turatuje we ntutuze, uvuge natwe twumve, nitwumva kandi twumvire, izina ryawe rikomeze gushyirwa hejuru. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Turacyari mu kwezi kwa gatatu. Ni ukwezi kwahariwe abagore, niko navuga, kubera ko umunsi mpuzamahanga w'abari n'abategarugori uwo muri uku kwezi kwa gatatu. Uyu munsi nabwo turavuga ku bagore. Murabyibuka abo twari kumwe ubushize, twavuze ku bakobwa ba Serofehadi, uburyo barekanye uburenganzira bwabo kandi bakumvirwa. Biduha isomo ko natwe dufite aho tubariza uburenganzira bwacu, ko ibyacu tubibwira Imana kandi Imana ikadusubiza. Uyu munsi rero turavuga ku wundi mumama nawe wakoze igikorwa cyiza cy'indashyikirwa, kugira ngo bitwigishe natwe kujya dukora neza. Kuko uyu mama yabaye inkoramutima y'Imana, kandi Imana iyo tuyibereye inkoramutima natwe itugirira neza. Ijambo ry'Imana avuga ngo uwambereye inkoramutima ngo nicyo nanjye nzamukiriza. Nzatanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe, nzakurinda akaga kose, nzakwiyereka muri byose kuko wambereye inkoramutima. Ni ijambo rikomeye kandi ijambo nkunda, kuba inkoramutima y'Imana, gukora ibintu bituma Imana ibona kuri inkoramutima yayo. Imana ishimwe. Reka dusome mu butumwa bwiza kuko bwanditswe na Yohana igice cya 12. Inkuru ivuga ngo Yesu asigwa amavuta na Mariya. Yohana igice cya 12, duhereye ku murongo wa mbere tukageza ku murongo wa 11. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Nuko hasigaye iminsi itandatu Pasika ikaba, Yesu ajya i Betaniya aho Lazaro uwo Yesu yazuye yabaga. Bamutekererayo ibyo kurya bya nijoro, Marita arahereza, kandi na Lazaro yari umwe mu bicaranye na Yesu basangira. Mariya yenda ibice by'indatira y'amavuta meza nk'amadahano y'agati kitwa narada y'igiciro cyinshi cyane, ayasiga ku birenge bya Yesu, abihanaguza umusatsi we, inzu yose itamamo ayo mavuta. Nuko Yuda Iskariyoti, umwe mu bigishwa be, wendaga kumugambanira, aravuga ati, ni iki gitumye aya mavuta atagurwa idenariyo 300 ngo bazifashishe abakene? Icyatumye avuga atyo si ukubabarira abakene, ahubwo ni uko yari umujura, kandi yari we wari ufite umufuka w'impiya akiba ibyo babikagamo. Yesu aravuga ati, nimumureke ayabikire umunsi nzahambwa, kuko abakene muri kumwe nabo iteka, ariko njyeweho ntituri kumwe iteka.
abantu benshi b'Abayuda bamenye ko ahari baraza icyakora si kubwa Yesu gusa ahubwo no kugira ngo barebe na Lazaro yazuye. Nuko abatambyi bakuru bajya inama yo kwica Lazaro nawe kuko Abayuda benshi bavagamo kubwe bakizera Yesu. Iryo jambo ry'Imana tugiye kuganira mu minota mikeya kandi ni ijambo risobanutse nyine nk'uko ryanditswe, nk'uko dusaba ibyanditswe byera uko biri kugira ngo tujye twumva nyine uko byagenze. Iyo niyo gahunda. Aha rero tugiye kuvuga kuri uyu Maria mushiki wa Lazaro. Lazaro wari inshuti ya Yesu. Lazaro ndetse Yesu yazuye amaze iminsi itatu mu mva akamuzura. Yari afite bashiki be babiri, Marita na Mariya, ngo bakundaga Yesu cyane. Aba bashiki ba Lazaro bombi, Marita na Mariya, bakundaga Yesu cyane cyane cyane. Baramukundaga n'ikimenyimenyi, bakundaga kumwakira mu rugo, bakamutekera ibyo kurya, bakishimira gusangira nawe. Bari inkoramutima za Yesu. Marita na Maria bari inkoramutima za Yesu. Na mbere y'uko azura Lazaro murabyibuka, bari inkoramutima za Yesu. Muribuka inkuru nanone zivuga ibya Marita na Maria. Ubwo Yesu n'ubundi yajyagayo kubera ko yari yagiye kwigishiriza aho ngaho i Betaniya, babyumvise baramutumira ngo aze mu rugo basangire. Murazibuka izo nkuru. Bagezeyo, Maria yicara ku birenge bya Yesu, yumva ibyo avuga. Marita ajya gushyashyana guteka ku muzimana, kugeza ubwo yabwiye Yesu ati, urabona umuvandimwe atamvunishije, ngende guteka umwakire ndi gukubona hirya no hino. Ariko yaricara ku birenge bya, ariko ibyo uvuga gusa nta wamubwiye akaza akamfasha. Yesu anamubwira ati, Marita Marita, urirusha muri byinshi ariko ngombwa ni kimwe. Maria yahisemo neza, yahisemo neza, yahisemo umugabo atazapfa. Guhitamo kumva ijambo rya Yesu, guhitamo kumva ijambo ry'Imana, uhisemo neza. Urumva rero bamukunze kera, noneho nawe kubera ko bari inkoramutima ze, musaza wabo apfuye barababara, babazwa n'uko Yesu atahageze, aho aziye rwose n'agahinda kenshi n'amarira menshi, batiyuza kuba hano musaza wacu ntago aba yarapfuye. Arababwira ati, arasinziriye, ntibabyumvaga. Yesu bakorera igitangaza gikomeye cyane, azura musaza wabo. Noneho rwa rukundo rujya rwakwikuba, mana yanjye, birabarenga. Ahareze inkuru dusomye nuko n'ubundi yari kumwe nabo basangira rwose, bamutumiye bari gusangira ibyo kurya na Lazaro yazuye yari ahari. Ubu ni nyuma y'uko Lazaro azuka. Maria rero kubera ko byamurenze, ari ukuntu abantu ibya Yesu bibarenga, hari ukuntu Yesu agukorera ikintu bikakurenga, Maria nawe byaramurenze. Bateranye ari benshi, afata amavuta rwose ahumura neza, ayamusuka ku birenge, arangije ahanaguza umusatsi we. Igitangaza gikomeye, abantu barumirwa. Urumva ko Maria byaramurenze. Hari ibintu Yesu ajya dukorera bikaturenga. Ukabura ikintu wakorera Yesu. Ukabura ikintu wamwitura, mana yanjye, ukumva ibyo yakoze birarenze. Yesu ajya akora ibirenze. Yesu ajya dukorera ibintu birenze. Yesu ajya akora ikintu nawe wagitekereza ko ngo Yesu warakoze. Tujye tugira igihe cyo kuzirikana ibyo Yesu yakoze. Tugire igihe cyo kuzirikana imirimo n'ibitangaza bye. Birahari kandi buri wese, buri mukristo wese wizeye Yesu nk'umwami n'umukiza we, afite ibintu Yesu yamukoreye bifatika, ahere mu gakiza yahawe, byatuma ashima Yesu. Aha rero Maria byaramurenze, abona kumushima mu magambo ntibihagije, abona kumutekera ibyo kurya ntibihagije, afata amavuta rero yamusiga ku birenge, arangije ahanaguza umusatsi we.
ikimenyetso cy'urukundo. Ikimenyetso cy'urukundo afata imisatsi ye, urumva kugira ngo agere ku birenge bya Yesu, yabaye nk'uryamye hasi ahanaguza imisatsi ye. Abantu barumirwa, ariko byari urukundo, byari urukundo, kandi Yesu yarabibonye. Yesu yarabibonye kuko areba mu mitima. Yesu yabonye ko bikoranye urukundo, yabonye ko nta buryarya burimo. Abo urukundo Mariya mukunda ararubona. Reka mbabwire, imirimo myiza dukora Yesu arayibona. Ibyo rero bidutera kuraje gukora n'indi. Urumva Mariya ni wa wundi wicaye n'ubundi ku birenge by'amuteze amatwi, arongera none amenye amavuta ku birenge arahanagura imisatsi. Ni ukuvuga ngo urukundo Mariya akunda Yesu ntirushobora ahubwo ruriyongera. Icyaduha natwe urukundo dukunda Yesu rukajya rwiyongera umunsi ku munsi, rukajya rwiyongera, tugakomeza tukamukunda, tukongera tukamukunda, kuko Yesu yarakoze. Yesu yarakoze, yadupfiriye. Icyo gihe Mariya akora ibingibi Yesu yari atarabambwa. Ndumva ko noneho amaze kubambwa akadupfira, Mariya yarushijeho nanone kumukunda, yamukunze nanone kurushaho. Imana ishimwe. Rero ijambo ry'uyu munsi ni ridushishikariza gukunda Yesu, gukunda Yesu no kugira icyo dukora ku buryo abibona ko tumukunda. Kubera ko bivugwa kenshi kandi ni nako kuri, urukundo ntabwo ari amagambo, urukundo ni ibikorwa. Urukundo ni ibikorwa. Niba ukunda umuntu, ntabwo kubivuga no kubiririmba ariko agaciro kabyo, oya, ibikorwa. Ibikorwa umukorera nibyo byerekana urukundo umukunda. Yesu rero yaradukunze urukundo rwinshi, aradupfira. Si benshi cyangwa se bemera gupfira abandi, oya, ntabwo tuzi benshi. Ariko Yesu yakoze icy'ubutwari, ariyo gituma twagombye gushakashaka kuba inkoramutima ze, kubera ko yadukoreye icy'ubutwari, aradupfira, amena amaraso ye, aduha ubugingo. Aha rero urugero rwiza Mariya aduha ni uko yakoze nawe ikintu cyiza mu ruhame, mu bantu, afata amavuta y'igiciro ahenze ayamusukaho, arangije ahanaguza imisatsi. Ntiyita abadamu bakunda imisatsi cyane, ntiyita ku misatsi, ahubwo ayamuhanaguza ibirenge. Abantu baratangara. Nuko bamwe banabifata nabi. Yuda wabikaga impiya, hari ijambo ry'Imana ryavuze ngo yari umujura, ngo biramubabaza, aterwa n'ijambo ahubwo aranavuga. Nta n'isoni yagize aravuga ngo nk'ubu aya mavuta mu by'ukuri yavuze ko apfuye ubusa, ati kuko yagomba kugurwa amadenari yo 300 ngo agahabwa abakene, kandi si impuhwe ngo yari agiriye abakene, niko ijambo ry'Imana ryatubwiye, ahubwo ni uko yari umujura. Nawe unyumvire, we umutima we harimo amafaranga, hari abantu imitima yabo irimo amafaranga gusa, akaba yahemuka kubera amafaranga, akaba yabeshya kubera amafaranga, akaba yariganya kubera gukunda amafaranga. Yuda rero, mana yanjye, Yuda yakundaga amafaranga ku buryo atari yitaye kuri Yesu, atari yitaye ku bamukunda, atari yitaye ku gukora. Mutima we wari ku mafaranga, mana yanjye, yari yarangiritse. Mana dutabare. Hari abantu bangirika ubwonko, bakangirika ibitekerezo, bakangirika ibikorwa kubera amafaranga. Umuntu agahemuka pe, akarara atekereza uburyo ahemuka, akarara atekereza uburyo azabesha, uburyo azariganya kubera amafaranga. Uwo bari mu mwuka wa Yuda. Hari abantu bari mu mwuka wa Yuda, bakunda amafaranga kurusha abantu, bakunda amafaranga kurusha ikindi kintu cyose, akabatera guhemuka, akabatera kubeja, akabatera kwandavura, akabatera kwihemukira. Kuko na Yuda yarihemukiye, njyanange yiyaguye. Yari yakundaga ariko ntacyo yamumariye, yari yakundaga ariko ntabwo yatumye anyurwa,
yarayakundaga yarayibaga ariko ntacyo byamugejejeho ntacyo byageze nta na kimwe kwiba kubeshya kuriganya imitwe yose ntacyo byageza ku muntu ndabarahije urugero ni Yuda Imana idusobanurire Imana twigishe yarayakundaga pe bituma hemuka bituma atita kuri Yesu ariko ntacyo byamubariye ahubwo yari yahuye Imana itabari nuko Yesu yitegereza Yuda n'ubujura bwe aramureba abona ko ibyo avuze atari ko kuri kumwenda aravuga ati mumureke Maria icyakoze iki mumureke koze ikintu gikomeye nubwo wenda atarabizi ijya koza ariko harimo ibintu by'ubuhanuzi akoze ariko yaranabivuze nyine ntibabyumva ati uko yateganyirije nyine ngenza Yesu aravuga ati nimumureke ayabikiye umunsi nzahambwa kuko abakene muri kumwe nabo iteka ariko njyewe ntituri kumwe iteka ntabwo basobanukiwe basobanukiye ibyo avuze kuko bari bakiri kumwe nawe nubwo yavuraga ati nzagambanirwa nicwe nyuma y'iminsi itatu nzuka ariko ntabwo babyumvaga nta nubwo bashaka kubyumva babonaga Yesu bari kumwe bazagumana babanye neza ariko Yesu we yari azi bizaba aravuga ati rero nimumurekeye icyo akoze nyine yateganyije umunsi nzahambwa ntabwo basobanukiwe ariko urumva ko nyine Mariya ikintu yakoze kirakomeye aranabwira ati abakene se abakene muri kumwe nawe iminsi yose niba ari ugufasha abakene ni byiza pe ndanabishyigikiye ariko muri kumwe iminsi yose kandi muzajye mubafasha iminsi yose nyine muri kumwe ntimuzanacogore kubafasha ariko njye ntituri kumwe igihe cyose byari nko guca umugani ntabwo babyumvaga ariko byari ibintu bikomeye ngo abantu benshi b'Abayuda bamenye ko ahari baraza icyakora si ku bwa Yesu gusa ahubwo no kugira ngo barebe na Lazaro yazuye abantu bamenya ko ari kwa Marita na Mariya inkuru za Yesu zaramenyekanaga aho yari ari byaramenyekanaga nuko ngo Yesu ahari biraboneka Yesu ahari ntiyihishira niba ufite Yesu muri wowe biraboneka niba ugendana na Yesu muri wowe biraboneka Yesu iyo tumwakiriye mu bugingo bwacu iyo tugezemo ntabwo biyobekana ntabwo byihishira kubera ko imbuto zacu ziraturanga Imana idusobanurire ari kwa Marita na Mariya rero na Lazaro Abayuda benshi ngo barabimenya ko ariho ari bajyayo hari n'inkuru rero nyine yanamamaye hose ko nyine yazuye Lazaro abenshi bagendaga bajya kureba Lazaro wazutse atari no kureba Yesu byumvikane ko hari abantu mu by'ukuri bajya mu nsengero ati batagiye kuwakira umwami Yesu ahubwo bagiye kureba ibindi ngo hano hari abari bagiye kureba Lazaro wazutse bafite amatsiko yo kumureba yarazutse bari bazi ko bamushyinguye urabizi ko mwishyingura hari abantu benshi cyane hanyuma nyuma baza gukurikira inkuru ngo yarazutse mu kuzuka kwa birumvikana ntabwo hari abantu benshi ariko mu gushyingurwa hari abantu benshi ubwo bavuze ko Yesu ariyo baravuga ati reka tujyeyo turebe koko turebe na Lazaro wazutse ahangaha harimo isomo ko ngo ntabwo bari bagiye kureba ngo benshi ntibari bagiye kureba Yesu gusa ahubwo bari bagiye no kureba Lazaro wazutse Imana idusobanurire aha hantu tumenye gushaka Yesu by'ukuri tumenye gukorera Yesu by'ukuri tumenye ibyo ashaka kandi ashima aba ari byo dukora nuko ngo rero bagenda ari benshi bageze kuko basanga Lazaro arahari na Yesu nyine arahari ngo nuko abatambyi bakuru bajya inama yo kwica Lazaro nawe kuko Abayuda benshi babavagamo kubwe bakizera Yesu nawe nyumvire deja inama yo kwica Yesu yari yararangiye gukorwa Abayuda bari barayirangije inama yo kuzica Yesu Yesu yaranabibonaga hari mu gihe cya Pasika nyine urumva warasigaye iminsi itandatu gusa ngo Pasika ibe
urupfu rwa Yesu rwari rwegereje murabyumva urubanza rwe rwari rwamaze gucibwa n'abatambyi bakuru baramaze kuruka atari ubyo bazabigenza ariko nanone bumvise ibibaye kwa Marita Maria na Lazaro barongera bakora inama yo kugira ngo bazice Lazaro nawe ariko nyumvira ubugome nyumvira ubugome bwayo Lazaro arazira iki arazira ko Yesu yamuzuye arazira ko akunda Yesu arazira ko Yesu amukunda si ikibazo bari dufashe cyane ngo bajye inama yo kuzica Lazaro nawe kubera ko ngo benshi babavagaho abayuda babavagaho bakizera umwami Yesu babonaga ibitangaza yakoze bakamwizera yazuye Lazaro n'ikintu gifatika bakamwizera ibintu Yesu yakoraga byari bifatika cyane bituma nyine abantu bamwizera na n'uyu munsi aracyabikora bafite amaso barabibona Yesu aracyakora imirimo Yesu aracyakora ibifatika Yesu aracyakora ibitangaza benshi bamwizere nyine kuko arafatika Yesu arafatika Yesu akora ibifatika na n'ubu impamvu zo kumwizera ziracyahari n'umwami mwiza Imana ishimwe Maria niwe twavugagaho yakoze ibibutwari asuka amavuta y'igiciro kuri Yesu arangije hanaguza umusatsi we kubera ko yahaga agaciro Yesu yakundaga Yesu cyane yamuhaga agaciro yari yarahishuriwe neza Yesu wari we natwe Imana iduhumura amaso duhishurirwe neza Yesu wari we turusheho kumukunda no gukora ibyo ashaka dukora imirimo myiza imirimo myiza niyo twaremewe turangwe n'urukundo bene data Imana ibahe umugisha iri ni ijambo ry'Imana Imana yaduteguriye ni ijambo ryiza dusaba kuba inkora mutima za Yesu kugerageza gukora ibyo ashaka gufata ama decisions ahesha Imana icyubahiro gukora ibibutwari kugira ngo Yesu atwishimire kuko nawe arakora Yesu arakora aracyakora ibyiza aracyabikora ni Imana ntabwo ahinduka kandi nibyo zina twahawe izina riri hejuru y'amazina yose izina tugomba gukirizwamo kadusenge Mana turagushima kubwo ijambo ryawe ryiza ni ijambo ritweretse iby'ubutwari Maria yakoze asuka amavuta ku birenge byawe Yesu ahanaguza imisatsi ye kandi barabimukundishe natwe twigishe gukora neza utwigishe gukora ibikorwa by'urukundo mwami wacu Yesu Kristo utwigishe n'ukuri kugendana n'ijambo ryawe utwigishe kumvira mwami Yesu Kristo uduhe kugendana nawe urakoze rero abumvira ijambo bafashwe naryo n'abazaryumva nyuma bazafashwe naryo buri wese afata ingamba zo gukora ibishimwa nawe no kugira ngo yishimirwe no kugira ngo abinkora mutima yawe urakoze mwami Yesu ubidushoboze mana utwambike imbaraga mu gihe nk'iki kugira ngo tubashe gukora ibishimwa nawe kugira ngo izina ryawe rishobore gushyirwa hejuru urakoze Yesu urakoze kugiye kudushoboza kandi kibari gikomeze kuba icyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera